ubundi imibonano mpuzabitsina ibigomba kumvikanwa uko muri babiri umugore akabyumva umugabo nawe akabyumva apana kuba hagati yanyu hashobora kumva yuko uremporta kora ntagomba kumva yuko mu muye muri gukora imibonano mpuzabitsina hari ibintu mugenzi wagomba gukora utagomba kubikora ariko imibonano mpuzabitsina hari ibintu mugenzi wagomba gukora utagomba kubikora ariko reka mbabwire ikintu imibonano mpuzabitsina irategurwa imibonano mpuzabitsina irategurwa ntago ariko abantu beza sheri hari ibintu utari gukora neza bikore neza rero wa mugabo umva yuko mu gihe ushaka imibonano mpuzabitsina iryoshye cyane ku mugore wawe ugomba gutangira mu gitondo ugomba kumubwira amagambo meza waramutseho neza sheri wanjye umeze gute hagati mu munsi ukamwandikira utu message twiza waberewe urasa neza ndagukumbuye cyane kurushaho kwakira umugabo wawe neza mu rugo kumutekera ibiryo byiza narababwiye ibiryo bitanga imbaraga niba ushaka imibonano mpuzabitsina iryoshye ku mugabo wawe kumutekera ibiryo bitanga imbaraga kumutekera akanyama niba kabonetse kumutekera ibinyamafufu ni ukuvuga ko ibijumba imyumbati ya ibintu nk'ibyo ngibyo agasosi k'ubunyobwa ibyo byose bigenda bifasha murakaza neza murakaza neza muryango muhire murakaza neza Chantal Hakiza TV murakaza neza muri isanga Hello, amakuru yanyu. Muraho murakomeye, nizere ko umeze neza, nanjye meze neza ndashimira Imana. Nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza, ndi mama w'abana batatu, ndi Marie. Ntuye muri Amerika niho Imana iturinde ngiye n'umuryango wanjye. Hanyuma rero umunsi mwiza wa gatandatu Imana ikomeze kubana nabwe. Kuri uyu munsi wa gatandatu hariho ikintu tugiye kuganira ni topic tuganiraho buri kuwa gatandatu mfite amagroupe atatu mfite abifuza kurushinga nkagira bubatse nkagira nabifuza amahirwe ya kabiri kugira ngo binjire mu rundi rugo mu rundi rushako hanyuma rero wandike muri commentaire group ushaka kujyamo hanyuma turaza kugushyira muri groupe wifuza kujyamo abantu munyandikira ngo nimbashyire muri groupe zombi ntago bishoboka kubera ko ubugomba kujya muri groupe ushobora kuba wanamumonamo information zishobora kuba zagufasha mu rugendo urimo ubwo ngo ubutumbiriye buryo uvuze ngo ushyire muri groupe zombi ntago uzi icyo ushaka kandi buryo ngengendana n'abantu bazi icyo bashaka so hanyuma rero ntago ndibuze kuvuga kuri topic zombi tuganiraho ariko ndabanyuriramo kugira ngo mwumve yuko hanyuma abifuza kurushinga mbigisha uko bagomba gutwara umubiri wawo mu gihe bari mu rukundo hanyuma nabifuza amahirwe ya kabiri nibyo mbigisha hanyuma abubatse mbigisha ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ku munsi wa gatandatu so ariko tugomba kwigaho uyu munsi wa none kandi nacyo ngiye kuganiraho uyu munsi wa none ndashaka kugana n'abantu bubatse wa mugabo wubatse wa mugore wubatse kariho hano tuganire kubera ko hariho byinshi nshaka kuganiriza bishobora kuba byakubakira urugo rwawe nkuko musanzwe mubizi nigisha abantu bifuza kurushinga nabubatse hanyuma rero ngira ibyo ngomba kubaganirizaho hariho ibintu byinshi muri iyi minsi ndi kubona biri gusa cyane ariyo mpamvu navuze terekanze kuza nkivugeho ubundi ikintu kirekeye imibonano mpuzabitsina mu muco w'iwacu ni tabu ntago ari ikintu kigomba kuvugwa n'iki byose ariko ndagira ngo mbabwire ngo kirakenewe kuvugwa kubera ko nicyo rufatiro rw'urugo kuko imibonano mpuzabitsina itagenda neza hagati y'umugabo n'umugore urugo rushobora gusenyuka kubera ko umugabo arashobora gucinya mu mugore we umugore arashobora gucinya mu mugabo we so urumva ari uko ni ikintu rero gishobora gutuma urugo rwawe rusenyuka so rero nagira ngo tuze kukivugaho ndashima Imana yuko yafashije nkaba narashoboye kumenya ko ngomba kuza
kujya nkivugaho kino kintu ubwa mbere byari byarananiye kubivuga ariko mbisaba Imana kugira ngo Imana impereze imbaraga kubera ko abantu benshi barabinsabaga bakavuga ati ntago ari abantu bose bifuza kujya muri groupe hari abantu bataba bashaka kujya muri groupe so ubwo rero ni ukuvuga ko abantu tugukurikira kuri social media ntago utwitayeho numva udashobora kugira icyo ugomba kudufasha ariko reka noneho ngeregeze kugira ngo tuze kubinyuramo ku bintu byerekeye imibonano mpuzabitsina turabivugaho uko nshobojwe uko Imana inshoboje kugira ngo nshobore kuba nabivugaho bitewe n'uko byinshi cyane abantu nakira abantu batandukanye bari gupfa icyo kintu bari gupfa imibonano mpuzabitsina ubundi imibonano mpuzabitsina ibigomba kumvikanwa uko muri babiri umugore akabyumva umugabo nawe akabyumva apana kuba hagati yanyu hashobora kumva yuko uri important kurusha uwundi ukumva yuko mugenzi washobora kugukorera bino bintu ariko utashobora kuba wabimukorera nicyo kintu kugira ngo nicyo kintu shaka kugira ngo tuganireho ntabwo ugomba kumva yuko hariho za position mugenzi wagomba kugukorera ariko wowe udashobora kuba wazimukorera ntabwo ugomba kumva yuko mu gihe muri gukora imibonano mpuzabitsina hari ibintu mugenzi wagomba gukora utagomba kubikora ariko reka mbabwire ikintu imibonano mpuzabitsina irategurwa imibonano mpuzabitsina irategurwa ntabwo ariko abantu babiri bagomba guhura bahite bagomba guhita batakana ya muribuka ko muri video ushize abatarayibona ndaza kuyipininga hano hasi muze kuza kuyireba nigeze kubinyuramo ndabivugaho detail mvuga kuntu ushobora gutegura mugenzi wawe kugira ngo imibonano mpuzabitsina ze kuza kuryoha ariko hariho feedback nabonye hariho ibintu byinshi nabonye video yararebwe cyane iranakunzwe cyane abantu benshi barayikunze baranashimiye cyane kuri video nakoze ariko noneho nkajya ngira nibindi bintu bizavuga ati umugore wanjye ntago yemera yuko dukora imibonano mpuzabitsina iyo habaye ikibazo hagati yacu aba yumva ari cyo kintu agomba kumpanisha akumva yuko tutagomba gukora imibonano mpuzabitsina niki byose ugasanga hari icyo kintu ariko hariho ikintu nshaka kugira ngo mbabwire ngo imibonano mpuzabitsina wa mugore we wa mugabo we ugomba gutegura mugenzi wawe ni ukuvuga ko narababwiye ngo umugore ahera mu gitondo bamutegura kubera ko abagore baragora kugira ngo bakore imibonano mpuzabitsina ubundi igitsina gore kugira ngo imibonano mpuzabitsina yabo iryohe imibonano mpuzabitsina y'umugore iryohe biva mu marangamutima yabo iyo wabaje umugore ndegira ngo ngane namwe mwabagabo mwe iyo wabaje umugore umenye yuko imibonano mpuzabitsina iribuze kugenda nabi iyo umugore wawe atishimye imibonano mpuzabitsina ntago iribuze kugenda nabi niho hahanda agira ngo ke nta kibazo akaryama nyine ukabikora ukarangiza ariko mu by'ukuri umugore wawe atigeze yishima naga rero abantu bakuze cyane abambwira yuko ibintu ndi kuvuga ntago bigeze babyumva mu matwi yabo eske ibyo bintu wa mwana wabikuye he niki byose ndavuga ati mu gihe cyakera cyari gihe cyakera niho cyagiye umugore atavugaga iyo taryoherwaga mu mibonano mpuzabitsina ariko ubu ngubu umugore aravuga ati imibonano mpuzabitsina ntago iri kugenda neza sheri hari ibintu utari gukora neza bikore neza rero wa mugabo umva yuko mu gihe ushaka imibonano mpuzabitsina iryoshye cyane ku mugore wawe ugomba gutangira mu gitondo ugomba kumubwira amagambo meza waramutseho neza sheri wanjye umeze gute hagati mu munsi ukamwandikira utu message twiza waberewe urasa neza ndagukumbuye singendi burote nkubonye udutima twinshi cyane uko byose hagati aho ngaho uburi gukurura amarangamutima y'umugore wawe iyo ukoze utwo tuntu twose wa mugabo uburi gukurura amarangamutima y'umugore wawe so ni ukuvuga ko icyo gihe umugore wawe araza kugera mu rugo cyangwa araza kuza guhura deja amarangamutima ye wamaze kuyakurura hanyuma rero kwegera umudamu ukamukoraho urashobora kumukoraho mu izosi urashobora kumukoraho mu biganza kumukorakora mu biganza kumuhobera bituma umugore yishima cyane kumuganiza utugambo twiza cyane bituma umugore yishima cyane agashobora kuba yagira gute yaguhereza imibonano mpuzabitsina iryoshye hanyuma noneho nababwiye ngo ikintu cyo kogana gituma intuze amarangamutima yanyu akururana
kujya muri dusha n'umugore wawe bituma umugore wawe nawe atangira kukwiyumvamo, kurara mwambaye ubusa bituma imibiri yanyu ikururana, n'iki byose ko byagenda uko ariko kose mu gihe wamaze kuganiriza umudamu neza ashobora kugira gusa kuguhereza imibonano mpuzabitsina neza. So gukorakoranaho hagati y'uko mwashakanye bituma imibonano mpuzabitsina yanyu igenda neza, hanyuma noneho mwa badamu mwe namwe mwumve yuko mugomba gutegura abagabo banyu, umugabo wawe nawe ntagagira ntagarega nawe yanga amagambo meza, sibyo? Nawe umubwira amagambo mwe meza, muteteshe, mubwire ko ntari umugabo ushoboye mu bagabo bose, niyo yaba yananiwe nubwo yaba yasohotse akaza nta kintu azanye, mubwire ati nta kibazo sheri, ejo nusubirayo nanone uzagira icyo ubona, ntugire ikibazo, uri umugabo mwiza uko byagenda uko kose. Hagati aho ngo bi-boosting umugabo wawe, bihereza imbaraga umugabo wawe, akumva arakunezerewe cyane kurushaho. Kwakira umugabo wawe neza mu rugo, kumutekera ibiryo byiza narababwiye, ibiryo bitanga imbaraga, niba ushaka imibonano mpuzabitsina iryoshye ku mugabo wawe, kumutekera ibiryo bitanga imbaraga, kumutekera akanyama niba kabonetse, kumutekera ibinyamafufu, ni ukuvuga ko ibijumba, imyumbati, ibintu nk'ibyo ngibyo, agasosi k'ubunyobwa, ibyo byose bigenda bifasha umugabo kugira ngo isosi y'ubunyobwa niba uyikoze ntabwo ugomba kuyikora ngo uyishyiremo amavuta, urashobora no kugatogosa ugashyiramo akunyu, that's it, warangiza ukamusukira ku biryo bye, ukamusukira ku myumbati yari kurya, cyangwa ukamusukira ku biryo agiye kurya. So hagati aho ngaho nabyo bigira gute biguma bimutera imbaraga? Oh my goodness, bigenze gute? Kamera yanjye ukagaruka mu nzira. Kamera yanjye iri kubajyana ahandi hantu hatari ngombwa. So hagati aho ngaho ibyo ngibyo byose bimutera imbaraga, agashobora kuba yakuviramo umugabo mwiza cyane. Abagabo benshi bakunda kumbaza etese Chantal, ni gute nshobora kunezeza umugore wanjye nkamara igihe ndi gukora imibonano mpuzabitsina, ese ni ibiki nshobora kuba nakora? Nababwiye kuba wagwiye ibiryo byiza cyane bituma imibonano mpuzabitsina yanyu igenda neza, ushobora kuba wagira wabona imbaraga zo kugira ngo ushobore kuba waryama n'umugore wawe, umugore wawe mukaza kurangiza imibonano mpuzabitsina yishimye cyane. Nibyo ndi kubabwira. So hagati aho ngaho ni ukubwira umudamu wawe ikintu gishobora kuba cyagufasha. Nababwiye intoryi, guhekenya intoryi mbisi ku bagabo birabafasha cyane kugira ngo imibonano mpuzabitsina ize kuza kugenda neza kandi bibahereza imbaraga. Karoti mbisi kuzihekenya, ikijumba kibisi kugihekenya, imyumbati mibisi kuyihekenya, memke, ibyo bintu byose ndi kukubwira biza guhereza imbaraga. Abagabo benshi mukunda kunkontaktinga mumbwira ati Chantal, ndashaka gukora imibonano mpuzabitsina, nyuma y'iminota ingahe imibonano mpuzabitsina bikaba birarangiye, sinongere gushaka umugore, singire gute? Ibyo byose mbabwiye byose ni bibahereza imbaraga ku bagabo kugira ngo abadamu banyu babishimire. So hanyuma nanone rero ku badamu, abadamu nabo mwamwe mukunda kumbaza ku bintu byerekeye imibonano mpuzabitsina, ese ni gute ushobora kuba ushobora gukora imibonano mpuzabitsina igihe kinini cyane kandi nturushye umugabo wawe, ku bintu bijyanye ni ukuvuga ko iyo abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina, ndi kugerageza ngo numve ko nshobora kuba nabivuga, iyo abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina bose baba bagomba kuryoherwa. Hanyuma rero kugira ngo wa mudamu ubuze kuza kuryohera umugabo wawe, ni kubera ko ugomba kunywa amazi menshi, ugomba kunywa amazi menshi. Haraho abantu nigeze kubabwira yuko gombo irashobora, gombo ni ikintu cy'imboga, urashobora kubiteka, urashobora kubishyira mu mazi ashyushye ukamara nk'amasaha abiri ugategereza, hanyuma none ukamimina ku buryo amazi ari buze kuvamo, kuko amazi avuyemo aza kweduka. Hagati aho ngaho hari ibyo biri byinjiza mu mubiri wawe biri buze kugufasha kugira ngo uze kuza kuryohera umugabo wawe. Ibyo byose ni ibintu bigomba kujya byagufasha, kurya imboga nyinshi cyane, kurya fruit,
imbuto nyinshi cyane, iyo gombo nayo irafasha, amazi ya koko arafasha, ibintu nk'ibyo ngibyo ku badambu birafasha kugira ngo muze kuza korohereza abagabo banyu. Abagabo banyu ntibaze kugira gute, ntibaze kugenda handi hantu kubera ko mwebwe mudashobora kuba mwagize gute, mwakoze inshingano zanyu mwakagombye gukora. So rero nibyo ngibyo nagira ngo nganireho, abari buze kugira ikibazo nabwiye ngo mfite groupe ya WhatsApp. Karibu muri WhatsApp group, hanyuma hagati aho ngaho tuzaganiramo byinshi cyane. Ubwo rero Imana nakomeze kubandindira, icyo twaganira ku mibonano mpuzabitsina. Ufite ikibazo nubaza muri commentaire, ntago ndi bushobore kuza kugusubiza, ariko urashobora kunyandikira kuri social media zanjye. Ndi Chantal Hakiza kuri social media zanjye, Facebook ni Chantal Hakiza, Instagram ni Chantal Hakiza, hanyuma kuri TikTok ni Chantal Hakiza, hose wahansanga. Ariko hagati aho ngaho muri commentary, muri discussion board harimo nimero yanjye ya telefone, kandi unyandikiye kuri social media zanjye zose, Facebook na Instagram bitabiguhereza social media zanjye zose na telefone yanjye. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nkuko bisanzwe, dushimishanye mu ngo zacu, umugore yishime, umugabo yishime. Nukuri imibonano mpuzabitsina igenda neza hagati y'abashakanye, ntacyo badashobora kuba bageraho kubera ko babanezerewe, barakora bakagira imbaraga nyinshi zo gukora. Iyo ubwiye mugenzi wawe wagiye gusohoka hanze wambaye neza, urasa neza, biramushimisha cyane kandi bimuhereza imbaraga cyane. Kumwandikira utu message tw'urukundo, gatima arega ntimurangize. Hari abantu bigeze kumbwira ngo ibyo ngibyo twabikoraga kera, ngo iyo umuntu amaze gushaka bita birangira. Niyo mpamvu ingo nyinshi zigusenyuka nyine kubera ko inshingano zanyu mwazivuyeho. Bya bindi wahoraga umutereta abagabo b'iki gihe ntago bagitereta nk'uko bateretaga abagore babo. So ubundi noromaroma umugabo ntago agomba kurambirwa gutereta, sohokana umugore wawe. Ibyo ngibyo nabyo bimugarura amarangamutima kuri akayobe shobora kuba yagira gute, yaguhereza imiti ntuze imibonano mpuzabitsina neza cyane. Musohoke mujye hanze muganire, niba binashoboka mugende mushake n'ahantu mushobora kuba mwaryama mukicara hasi mukaganira. Imibonano mpuzabitsina abantu benshi bakunda kumbwira ngo ese Chantal ni gute twakora imibonano mpuzabitsina n'abana, tugifite abana batoya, ese birashoboka n'ibiki byose? Ngo hari igihe mugenda mu cyumba, mwamara kugera mu cyumba umwana akabarize, ubwo se noneho wareka kujya kwita nk'umwana ukaguma wita ku mugabo? Reka nkubwire ikintu, umugabo wawe niwe kintu cya mbere, ariko bitabujijwe yuko ntabwo nkubujije ko ugomba kwita nk'umwana wawe. Itaho umwana wawe ni byiza cyane, ariko noneho muvuga ati ninjoro abana baba baryamye, ninjoro abana baba baryamye, mutangire muyitegure hakiri kare, imibonano mpuzabitsina muyitegure hakiri kare, ku buryo nimuza kuza kugera mu gitanda ninjoro muri buze kuba mwagize gute mwamaze kwitegura. Aho ngaho muraba muri mwenyine, imibonano mpuzabitsina mwayikora uko mushaka, uko ariko kose. Ya so ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza, bye bye.